Blog Talk Radio. bakunzi ba radiyo iteme nongeye kubasuhuza kandi mbaha ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi mutegurirwa buri wa kane mukagezwaho nanjye turayishimiye Jean Paul nkaba rero nongeye kubaha ikaze muri kiganiro kandi mbiseguraho kuko ikiganiro cyacu nk'uko nabibabwiye ku wa kabiri kitashoboye kuba kubera impamvu ya tornadoes cyangwa se tornado yabaye mu gace dutuyemo ni ku buryo bitari byoroshye kugira ngo dukore ikiganiro ariko twashoboye kubamenyesha uko ibintu byagenze ariko tubamenyesha igihe cyarenze ndizera ntashidikanya ko ubwo kwisegura kwabagezeho uyu munsi ariko gahunda zacu zakomeje nk'uko bisanzwe tukaba mu kiganiro cyacu kuri uyu mugoroba bashoboye gutera imboni kuri gahunda y'ibiganiro byacu mwabonye ko turi kumwe na Dr Kambanda Charles aho ari buze kudufasha gusobanukirwa n'itangazo ndetse n'isegasopo Perezida Museveni yahaye Kagame cyangwa se Kagame na RDF. Iri tangazo rero turarigarukaho mu kanya katarambiranye aho turi buze kureba icyahindutse niba n'amasezerano ya Angola yenda noneho ubu ntacyo akivuze cyangwa se niba hari ibindi byaba bidasomeka muri iriya tangazo ariko bishobora kuba bisobanura ibyatumye iriya tangazo rishyirwa ahagaragara. Umunyakanada ufite inkomoko yo muri Congo wakoranaga n'abayobozi b'inzego z'umutekano cyangwa se abapolisi bo mu nzego zo hejuru yishwe urwagasakure mu rwego rwo kuzimangatanya ibimenyetso. Uno umunyekongo ariko wari umunyakanada wari ufite ubwenegihugu w'umunyakanada warashwe bavuga ko yashaka gutoroka kuri polisi kubera ko batinyaga ko naramuka ageze mu butabera cyangwa se mu bucamanza nta butabera buhaba mu Rwanda ashobora kuzavuga ibyo bakoraga bahitamo kumwikiza hakiri kare. Ibyo ndaza kubigarukaho nabyo muri iki kiganiro. Ibyo byabaye nyuma aho yari amaze kuvuga ko ashaka umuloya cyangwa se umunyamategeko umuhagararira mu birego bavuga ko yakoreye ku mbuga nkoranyambaga aho yerekanaga ubwambure bw'abakobwa ndetse bavugaga ko yabe-exploitaga. Ikibazo si uko uwo muntu ibyo yakoraga bifite ari ibintu yenda twavuga ko bitari binyuranyije n'amategeko. Ikibazo ahubwo ni uko batashatse ko urubanza rujya ahagaragara kubera ko bari bazi ko byinshi biri buze kumenyekana n'abo bakoranaga.
inkeragutabara Ruzigamanzi yongeye kutwandikira ko noneho ubutumwa bwe kuri uyu munsi twagomba kuba twabuciye kuwa kabiri, ni ubutumwa bwibanda kuri RDF Inkotanyi. Iyo ni muri audio dufite turi buze gukina nyuma y'isesengura rya Dr Kambanda Charles. Bafite rero amaperereza ndimo gukora n'amaperereza ku bijyanye n'ibintu bitatu. Hari imitungo ya Rujugiro yongeye kwibasirwa, aho babuze uburyo bafata imigabane ye mu masosiyete ari mu Rwanda, nzababwira mu gihe kiri imbere. Ubu rero bakaba bariho bashakisha inzira zose kugira ngo bibe ayo mafaranga cyangwa se iyo migabane babone uko bayigurisha. Urwo ni mu rubanza ruzaba mu kwezi kwa 11, ubwo nzarugarukaho mu kiganiro cyacu cyo kuwa kabiri, kuko hariho amakuru amwe n'amwe ntarashobora kubona. Ibindi ni amakuru ya Major Mutagomwa. Major Mutagomwa bavuga ko yapfuye yarozwe, ariko icyo batavuze n'icyo yazize. Yari asigaye akora muri Crystal Ventures, hakaba hari ibintu bimwe na bimwe nashoboye kumenya bashobora kuba baramujijije, ariko ibyo nzabivuga mu kiganiro cyacu cyo kuwa kabiri maze kubona amakuru yose ajyanye n'urupfu rwe ndetse n'amabanga yari afite. Batekereza ko yari kuzajya hanze hanyuma bagahitamo kumwikiza. Hari umunyamategeko witwa Safari, ni umunyamategeko w'umunyarwanda wakoraga muri Congo, akaba nawe yarishwe agasanga imodoka ye mu Rwanda. uwo nawe turacyakusanya ibimenyetso ndetse n'ibihamya kugira ngo nabwo tuzababwire icyo yaba yarazize. Reka rero nongere mbashimire abo turi kumwe kuri uyu mugoroba, nongere kandi mbahe ikaze bwa kabiri, ndetse by'umwihariko mpe Dr Kambanda Charles ikaze mu biganiro byacu. Dr Kambanda ni ntabwo akeneye introduction ahangaha kuri Radio Iteme, ndetse ukundwa n'abantu abadukurikira benshi badusaba ko yajya aboneka igihe cyinshi cyangwa se igihe kinini, ariko nabyo ibyo ntitwabisezeranya kubera inshingano zindi yenda abafite, ariko twamusabye ko igihe cyose yashobora kusanga yakwifatanya natwe mu masesengura cyangwa se ku bijyanye na geopolitike, makuru yo mu karere, azajya bidufashamo. Yarabitwemereye, dushimira gake gashoboka ashobora kuboneka ahangaha kuri Radio Iteme, ariko benshi muri mwebwe mwarambwiye ko mumukunda kandi nawe ubutumwa bwanyu naramushyikirije, ndetse ntibikeneye ko mbimubwira, ni ukureba na za comments kuri YouTube mukora ku biganiro yaba yarakoze. Uyu munsi rero dufite amahirwe ko turi kumwe nawe kuri uyu mugoroba, akaba nubwo ubutumire bwacu bwari bumaze igihe kinini, ariko yashoboye kuza kudufasha kuri iyi ngingo y'ingenzi cyane ijyanye n'umubano hagati y'igihugu cya Uganda n'u Rwanda. Ibihugu nako bibiri bimaze iminsi bifitanye ubushyamirane budasanzwe kurya imipaka yabo, ukuvuga ko yafunzwe mbere ya COVID, ntabwo ari ukubeshya. Ndetse ubu Uganda imaze iminsi diringa cyangwa se ihanganye n'ibibazo by'imfu za hato na hato. Abanyarwanda bajya gushimuta muri Uganda, Abagande bagerageza kujya kuvunjisha cyangwa bagerageza gufasha mu bintu bya trade cyangwa se kugurisha ibintu byabo, bakicwa abandi bagashimutwa. Ejo rero ku munsi w'ejo hari ku itariki 5, ubwo mwabonye inkuru zicicikana mu Rwanda rushyashya, igihe itangazamakuru ryose mu Rwanda rishamikiye kuri leta ryandika ngo ku muriyetena witwa Gerard Tindifa. Reka nze mbanze nsobanura ikintu. Liyetena ntabwo ari umusirikari ukomeye wo mu rwego rwo hejuru nk'uko leta y'u Rwanda ibivuga. Liyetena ni umufisiye wo mu cyiciro cya mbere, ntabwo ari senior officer, ntabwo ari uguhera kuri majoro kuzamura. Ariko ukuntu babyanditse bifite icyo byashaka kuvuga. Ntabwo ari sous officier, ni officier, ariko ni officier wo mu cyiciro cya mbere, ni ukuvuga ntabwo ari senior officer. Akaba rero baramwanditse bavuga ko yibwe cyangwa se ngo yafashijwe, yashimuswe na special forces z'i Bugande. Kugira ngo babyandike, abantu benshi babikozeho commentaire bavuga bati umusirikare w'u Rwanda wibwe na Uganda. Reka nze nibutse ikintu kimwe tutaraha ikaze Dr Kambanda.
uyu musirikare bavuga leta y'u Rwanda ubwayo yivugira ko yatorotse kuri February cyangwa se mu kwezi kwa kabiri tariki 18. ntabwo yagiye ejo ntabwo yagiye mu cyumweru gishize, hashize amezi 6 avuye mu gihugu. Ntabwo iyi yari inkuru yo gusohoka ejo. Iyi ni misleading information yatanzwe na leta y'u Rwanda kugira ngo bigaragaze ko hari bagerageze nako gushaka gukavaringa cyangwa se kugira ngo bazimangatanye ubukana bw'urwandiko rwasohokaga rwasohotse tariki 4 rwasinywe na minisitiri witwa Esther Mbayo ukora muri presidence cyangwa se ushinzwe ibikorwa bya presidence Republika muri Uganda. Uru rwandiko rusohoka rwasinywe tariki 4, leta y'u Rwanda yandika ziriya nzandiko tariki 5. Ntabwo ari coincidence. Uganda ubusanzwe isanzwe ari diplomatic, ikoresha imvugo idasesereza, ariko noneho mu rwandiko twabonye uyu munsi ni urwandiko rwaje rusa nkaho noneho rudafite ikintu yenda wavuga ngo ukeneye kumva icyo bashatse kuvuga, nta diplomasi nyinshi, nta n'irimo giye mu byo nasomye. Dr. Kambanda, reka nongere nguhe ikaze muri kiganiro, ariko mubaze n'utubazo tubiri kugira ngo uhereho nako ni kimwe uhereho yenda kuri izo commentaire. Hari muri urwandiko jewe ushobora kuvuga ko yenda nibeshya, nabonyemo ibintu bibiri, byiciro bibiri. Hari ubutumwa bwoherejwe aho bitwa ba LDCs cyangwa se abayobozi b'inzego zibanze w'abayuganda, ndafite ubundi wabyita neza kundusha, ariko hakaba n'ubundi butumwa bugenewe abasirikare. Urw'abayobozi bandi basanzwe ruvuga ko ari ko bagomba kubwira abaturage ikibazo gihari hagati y'u Rwanda na Uganda, ndetse bakababwira ati nimugerageze kwambuka kuko barasa abantu bari unarmed, badafite icyo batwaye, batabarwanya, badafite intwaro, kurasa umuntu uri helpless. Ariko bavuga ko ikijyanye n'ubushimusi bukorwa n'inzego z'umutekano z'u Rwanda zibukora ku banya-Uganda ku butaka bwa Uganda, bati icyo ngicyo hari amabwiriza yatanzwe, hari n'inzego zizadiringa cyangwa se zizashugurikira icyo kibazo, kandi mu buryo batashatse kutubwira. Dr. Kambanda Charles, nongeye kuguha ikaze muri iki kiganiro. Naguhamagaye kugira ngo udufashe kuri ruriya rwandiko, urwandiko rwa page imwe ariko rusobanura byinshi cyane. Ndagira ngo duhere kuri ibyo, utubwire nawe reaction yawe cyangwa se uko ubibona uyu mubano w'ibihugu bibiri, ariko cyane cyane ushingiye kuri rwandiko. Ikaze kuri Radio Iteme, kandi wakoze kwitabira ubutumire bwacu. Murakoze bwana Jean Paul wamwanumiye, ndabasuhuje kandi nsuhuza abo bari muri studio, ndasuhuza abari kutumva n'abazatumva, kandi ndashimira comments nziza zabakurikira iyi radio n'izindi radio nkunze kuvugiraho, dore ko ngewe radio zose iyo mbonye umwanya turavugana, kandi biranshimisha cyane kuvugana n'abanyarwanda, tukungurana ibitekerezo. Ni ibintu nkunda cyane igihe cyose bishoboka byose nzakomeza kuvugana n'abanyarwanda. Urakoze cyane. Ruriyo rwandiko mu by'ukuri ni urwandiko kuri nge ntabwo byantunguye, ariko nanone ni ibintu bidasanzwe muri diplomasi muri rusange. Nanone kuri politiki ibaye politiki yo mu gihugu hagati cyangwa politiki yo hanze ya Museveni cyangwa ya Uganda munsi ya Museveni. Ni ibintu bidasanzwe. Museveni ubundi ni umuntu wihangana cyane, ni umuntu utajya yihutira ibintu. Abantu bamuzi barakubwira, barabyemeza ko n'abantu bamuri hafi akunze kubabwira ati mukekeke, sinshaka ko muvuga ibintu tutarabanza kubyiga neza.
Museveni aba ari umuntu upfa kuvuga ibintu cyangwa Uganda muri rusange politiki yabo y'ububanyi n'amahanga. Iyo mvuze Museveni kubera ko iki gihugu cya Uganda constitution yabo politiki n'ibihugu mu bihugu bitandukanye cyangwa ibihugu bituranye ekorwa na perezida, ntabekorwa n'abadepite cyangwa abandi bantu. Ni perezida. Iyo tuvuze perezida, iyo turi kuvuga ku politiki y'imibanire n'ibihugu ya politiki ya diplomasi muri rusange, tuba turi kuvuga perezida nyine kubera politiki ye cyangwa public policy ye niyo ikoreshwa mu mibanire n'amahanga. Urwandiko kuba yategetse aba resident district commissioners cyangwa abantu bamuhagarariye muri za district zose muri Uganda muri rusange, ku mwihariko akabuya district resident commissioners bo muri za district zihana imbibi n'u Rwanda, ku mwihariko akababwira ati ndabategetse mugende mwigisha abaturage, mubigishe mubabwire ko batagombye kujya mu Rwanda, yewe nozashaka kujyayo biri kuri risky, afate risky, ariko ntabo turabuya ko batagombye kujya muri mu Rwanda. Aya mabwiriza tugarukiye aho gatoya, aya mabwiriza ntabo ahuye na politiki ya Museveni, cyane cyane Pan-Africanism. Museveni ni wa muntu ukunda ikintu cyitwa Pan-Africanism, kandi urabibona no muri Uganda. Uganda ni kimwe mu bihugu ku isi, I think ni igihugu cya mbere buri muntu yisangamo. Nta muntu ushobora kugutaza ngo kubera wagino usanga ibihugu byose abantu bavuye mu bihugu bitandukanye afite politiki nyine cyane cyane ku banyafrika, ashaka yumva ko Uganda muri rusange yaba umujyi wa Afrika. Niyo mpamvu ujya ubona abantu bajyamo batafite n'ibyangombwa bagatangiza ubuzima, ukamusanga ejo yanaguze ubutaka, ukamusanga ejo Uganda ni igihugu. None uwo muntu ushyigikiye Pan-Africanism nka Museveni, kandi no muntu ushyigikiye ko East African Community yakomera nka Museveni, kuba yakoze area statement, urabyumva ko ni ibintu byarenze. Ariko nanone ntawo wavuga ngo byarenze gusa, ariko ni ibintu amaze igihe yiga ku buryo bishoboke ko hari ingamba zikomeye ashobora kuzafatira u Rwanda, kandi yaramutse azifashe sinzi ikizasigara mu Rwanda. Ku level ya kabiri muri rwa rwandiko, uretse kutegeka abayobozi bari abamuhagarariye muri za district no kubwira abantu bo muri za district kwirinda ibintu byo mu Rwanda, abantu kujya mu Rwanda, hari imvugo edasanzwe yakoresheje. Yavuze ngo politiki y'ubugizi bwa nabi y'u Rwanda, iri jambo criminal policy of Rwanda. Nibyo iki kintu kirakomeye cyane, politiki y'ubugizi bwa nabi, kandi ibi tubivugana hano kuri radio. Politiki buriyo bugizi bwa nabi bwa Kagame ni politiki, ni politiki public, ubugizi bwa nabi. Noneho Museveni nawe agakoresha imvugo ya politiki y'ubugizi bwa nabi yo mu Rwanda, yaba criminal, yes, criminal nicyo abantu bashobora kumva kurushaho, criminal. So iyo ni imvugo ikomeye cyane. Umuntu nka Museveni
Yoweri Museveni ariko umuntu umuyobozi w'igihugu kimwe kubwira ikindi gihugu ku describing ikindi gihugu kuriya mu by'ukuri biba bisa nkaho akoze declaration y'intambara orese ko iyo declaration ntabigiye kurana na perezida mu mategeko ya Uganda ekorwa n'abadepite ariko mu by'ukuri ni ikintu kirenze kubera ubundi muri diplomasi hari approaches zibiri muri diplomasi muri rusange. Approach ya mbere tukora diplomasi yitwa soft diplomacy cyangwa icyo twita diplomasi yoroshe. Soft diplomacy bivuze bya bindi byo kuvuga neza n'igihugu ukaba persuadinga mukaganira bimwe mukabiganira na bitagiye biri imbere ya marido bitagiye no muri public yewe no kumwa avance mukandikirana ariko ebyo byose biri kuri level ya soft diplomacy. Yo soft diplomacy inaniranye tujya muri cyo twita hard diplomacy. Hard diplomacy ikomeye yengufu ati nokomeza gutyo ndakumena agahanga uko abaganyana bakunze kubivuga ndakumena. Eyo niyo cyo twita hard diplomacy. Nuvango u Rwanda Uganda muri iriya letre yavuye kuri soft diplomacy tuzi kuri Uganda ekazamuka kuri level ya hard diplomacy. Diplomacy ya hard irangwa n'ibintu bigeze kuri bitatu. Cyambere ibihano nta kuntu wa describing igihugu kuriya ngo ntogifatire ingamba zikomeye cyangwa icyo wakwita sanctions. Uburyo wa sanctions buratandukanye. Museveni ashobora kuvuga ati nta kintu na kimwe kijya mu Rwanda kizanyura muri Uganda hakamubloka ikintu cyose kandi abizi ko zakago zimwe zinyura muri Uganda zijya mu Rwanda Museveni ntabwo yagize azibloka. Hari n'ibintu Museveni azi neza bagura muri Uganda harimo n'ebiryo bagura muri Uganda Museveni arabizi bikagenda mu Rwanda nta kibazo. Ibi nabyo ashobora kubafungira akavuga ati no kubera ko nta kuntu wakwita igihugu criminal igihugu kagita criminal none ukacyemerera kunyuza ibintu mu gihugu cyawe. Hari aspect yindi muri hard diplomacy y'intambara iziguye cyangwa itaziguye. Hari intambara ibihugu bikoresha ya proxy cyangwa intambara yo kugenda noneho mugakora confrontation ibi bihugu byembi bibiri. Ariko barabibona ko muri politiki mpuzamahanga tugezemo nta gihugu gishobora muri iki gihe nta uretse Amerika nabire bihugu bihanganye nta gihugu na kimwe gishobora kugenda gutera ikindi directly sasa hivi byose bikurwa na proximity na proxies. So reka turebe aho ebyo biganisha leta irakomeye reka turebe level bazabijyanaho. Ariko nanone ikintu gikomeye twakwibaza ati kugira ngo Museveni gute byagiye gute kugeza ngo Museveni agere kuri iyo level ibintu bidasanzwe. Hari bimwe abantu bazi cyangwa abantu tuzi muri rusange ariko hari n'ebimwe abantu batazi. Ikintu cya mbere abantu benshi batazi bashobora kuba batazi wenda ni intambara ya diplomasi Kagame yashoye kuri Uganda kandi yakomeye cyane. Muti gute? Kagame yakoresheje biriye bisuma bye mpuzamahanga akoresha abajura be mpuzamahanga kwandamayininga politiki ya Uganda yabaye mu bucuruzi cyangwa mu bukerarugendo cyangwa
politiki ya Museveni yose akayisabotaginga akoresheje biriya bisuma bakorana bya Tony Blair. Urugero ibintu bihaye tuvuge ibintu biherutse vuba ni kampanye na amafaranga menshi Kagame yakoresheje mu kugira ngo ONI efunge area regional center yabo bafite muri Uganda, efite cyaro muri Uganda, the UN Regional Service Center bachumbise muri Entebbe. Area nini eri muri Uganda ya UN area service regional service center hekurwamu n'abantu benshi batandukanye bazana amafaranga menshi mu gihugu cya Uganda. Mu buryo bwose, mu buryo wariyo estate barakodesha amazu y'abayobozi bari abakomeye, amazu akomeye muri Kampala. Urabyumva ko bagira batanga akazi kenshi ku banya Uganda kubera ko ni field support mission, ebintu bya peacekeeping muri region yose biri coordinated hariya. Harimo ibintu by'utumanaho, kubera harimo na za communication n'ibintu byinshi cyane biri mu hariya muri Entebbe UN center yo Entebbe. Eza na amafaranga menshi muri Uganda, ekoreshe itanga akazi kenshi ku banya Uganda kandi keza gahemba neza. Muri make eyo center efite uruhare rukomeye cyane muri economy ya Uganda. Tony Blair yalidinze kampanye yo gukura area center muri Uganda, abifashijwemo na assistant secretary general wa ONI waliyo mudamu wo muri Nigeria, corrupt cyane n'inshuti ya Kagame cyane. Barakorana yamwegaruriye amuha amafaranga. Urabizi Nigerians benshi ku faranga nabo wagira ngo barabaroza bameze nka Kagame. Uriya no mudamu yakubita amafaranga menshi akanyuzamo ibintu biye muri ONI. Ariko none w'amahirwe twagize cyangwa amahirwe abantu bagize no ku secretary general wa ONI burya ntabacyana owakana Kagame, aramusuzugura byatari. Ibyo ntabwo ndi butange ibintu information zirenze gutyo kuri iyo, ariko mfite experience, eri personal experience. Nziko ntabo bumvikana, aramusuzugura cyane kubera ubwicanyi bwe azi. Ariko around yo ya ONI urabyumva abibona ko secretary general wa ONI nobo tuvuga ngo abakomeye, ariko avugirwamo n'aba abantu bakomeye. Nayo mpamvu batajya bemera ko secretary general ava nka muri Amerika, ibihugu bikomeye, kubera ko bavuga bati hariya ni harimo za deals nyinshi. Abacuruzi bakomeye ba Tony Blair, abo ba Bill Gates bakorera business nyinshi cyane ku buryo babashaka secretary general nyine abamo hariya yego, ariko ingufu nyinshi ziba ziri hanze ye. None wo secretary general wa ONI Antonio ntabwo yumvikana Kagame, ariko none umusista we wo muri Nigeria Tony Blair yakoranye nawe cyane bya hafi kugira ngo basabotage area project yo muri Uganda. Byageze naho bakora informal announcement babinyuje inyuma ya secretary general wa ONI ngo barafunze, bakoze declaration ko bafunze area center, ko bayijyanye muri Kenya, bagatanga impamvu zitumvikana. Ariko Museveni yarabimenye nyine kwa kundi agenda gahoro, yarabimenye byose, nawe agafata dossier y'ibintu byose n'uyo mudamu n'ibintu byose bagiye bakora na za communication bagiranye na Kagame, akagenda akabikubita imbere y'abayobozi bose bari babiri inyuma na ONI muri rusange na hano kwa Trump. Akabuye ati murebe ibintu
uko byakozwe, corruption ebirimo, obujura bubirimo, mugiye gufunga centre kubera obujura. Dore Kagame avugana n'oyo mudamu yavuganye nawe ku munsi ono, bumvikanye kuri ebi nibi. Yavuganye na Tony Blair kuri ebi nibi ku munsi gutya. Ebyo niyo byatumye iriya centre batayifunga. Bari bamaze kuyifunga. Ebyo bayivuba. Orabyumva iyo umuntu akoze sabotage ameze kuriya mu gihugu cyawe, nawe kireka uri umuntu wihangana, ariko nta gushishikanya nawe urafata ingamba zo kugira ngo ugire icyo wakora. Hari ikintu bakoze ejo bundi, East African Community urabona ukuntu Kagame yayishe, kandi urabyumva ko muri politiki ya Museveni buriya mu kusabotaginga East African Community nanone Kagame aratagetinga Museveni, kubera ko Museveni urabona muri politiki ye East African Community ni ikintu gikomeye cyane. Urabona ko ni ikintu yavugaga ati yes, ni umwana wanjye mbyaye, reka none wo mbereke region ikomeye, tugende tuyikore, dukore ikintu gikomeye cyane, nicyo muzane bukiraho nka region. Museveni Kagame ati uyu mwana wabyaye reka tukwereke, akabisabotaginga. Abantu batangamo amafaranga, akagenda akanyura ku ruhande akabaregera nkoriya umurundi yiba amafaranga yakoresha nabi. Museveni urabona ni dictator ukomeye, yanze kuva ku butegetsi. Akagenda avuga Museveni na nini nako amafaranga yagiye agabanuka ajya muri East African Community, bikasaba engufu nyinshi kuri ba Museveni n'abandi bayobozi ba East African Community kugenda gusobanura, bagata igihe umwanya wabo basobanura ikintu Kagame yagiye kusabotaginga mu ba donors, kandi bivugwa ko ari membre wo muryango. Nuko ubona hari mu krize y'amafaranga hariya, kandi urabona kugenda avuga ngo abarundi nibo ngo murundi ngo nibo biba, kandi bazi neza ko amafaranga yatakariye muri East African Community egiye cya Sezibera ni menshi cyane, ku buryo iyo uriya Secretary General w'u Burundi ashaka kwehimura ku Rwanda akazana ya madosiye ya Sezibera yose uko bibaga amafaranga, sinzi niba byari kubagwa neza. Ariko urabona ukuntu yari playinze nk'abantu bakavuga Museveni avuga ati mubiyewore cyunga wewe, nuko ababwira ati cyunga. None woko kintu ejo bundi nanone mwabonye, njyewe nabibonye kubera ko nabikurikiraniraga hafi, intebe cyangwa umwanya wo kwicara kuri Secretary United Nations Security Council. Urabona harimo Djibouti na Kenya bahatanira umwanya wo kwicara kuri iriya nini. Ibyo Kagame yakoze, Kagame yanze kusupportinga, at least ku mugaragaro yanze, ntabwo yajoyininze kampanye ya Kenya kunyuza mu Kenya, ntabwo yabigiye. Iyo kampanye yayobowe n'aba Tanzania na Uganda kugira ngo Kenya ibone uriya mwanya. Ariko umunsi batoye, atarajya n'umuntu ubikavaringa, Kigali yahise sohora inkuru ngo Uganda yatoye Djibouti aho gutora Kenya. Kigali bahise babisigira. None wo tukibaza abantu babikurikiranaga hafi, ariko ririye tora nta muntu umenya uwatoye undi, kandi babikoze buri muntu wari mu biro iwe, babikoze kuri Zoom. Ibihugu byatoye, babikoze ngira ngo bakoresheje na telefone cyangwa. None wo
omuntu akakubwira ngo njewe namenye egihugu buli gihugu oko kyatoye wabimenye gute ko n'ogutola mu ibanga wamenye gute ko Uganda etatoye Kenya kandi mu gihe babyandikaga ahubwo Kenya na Uganda bari mu byishimo bakoze iminsi mikuru nuko noneho akashaka gusabotaginga relation hagati ya Uhuru na Museveni. Ibi bintu Kagame yarabikoze agasakaza mu bihugu bitandukanye hati Uganda yanze gusapotinga Kenya kandi Kagame ntabo uretse gusapotinga bo bavuga no gutora ariko nta muntu ushobora kuvuga ngo igihugu runaka cyatoye nta muntu ushobora kumenya uko igihugu cyatoye nta muntu ubizi ariko bo bakanabirenga bakavuga ati Uganda yatoye so urabyumva ko bashaka gusabotazinga bashakaga kwica relation hagati ya Kenya na Uganda urabyumva ko yashaka kubatandukanya nanone urabyumva nanone hari kampanye sasa hivi ziri gukorwa mu bintu by'amatora abantu bakurikirana ibintu bya politiki yo muri kariya karere barabizi ko hafi buri nyuma y'iminsi nk'ibiri the New York Times esohora inkuru kuri Uganda bavuga ko Uganda ko Museveni ari dictator ko Museveni atemerera oriya cyane cyane babibuza na Bobi Wine oriya umuhungu bavuga ko afashwa na Rwanda yara bafashaga kiza Besigye none barahinduye barafasha Bobi Wine bafasha umuntu wese uhanganye na Museveni urebye yes urabona ibintu biri fane Kagame yashaka kwica Gaddafi oriya no mukoloneli yari koloneli Gaddafi Muammar yaramuhunze none nabwo oriya wo mu Rwanda Gaddafi yari umukoloneli yavuye koloneli nibyo kano Gaddafi kazintwari kazintwari yes yari koloneli yahunze ngira ari koloneli yahunze Kagame ntabondi buvuge igihugu arimo ariko none umudamu wa Bobi Wine no mwana wo muri famille y'aba Gaddafi no Kagame abadiyemo atingiye kubafasha kubona ubutegetsi of course ntaba abafasha kubera abakunda n'uyo mudamu Kagame bafashe ubutegetsi bakuyeho Museveni Kagame yahita yica n'uyo mudamu wa Gaddafi wari mufava mu famille ya Gaddafi yahita bica n'uyo nini ariko noneho hejuru yo kuba amuha amafaranga amufasha muri za kampanye ze akanamushakira inshuti murabona inshuti za Kagame ni nazo inshuti za Bobi Wine bariya ba Democrate nibo bari kupromotinga Bobi Wine urabona ko ari muri contact za Kagame nizo ari gukiniramo ariko noneho kumwe hariko media ya hano area New York kinyamakuru cya New York cyafashe specialization yo gutuka Museveni no kwangisha no gutanga izina ya Museveni nabi mu binyamakuru muri iyi minsi uravuga New York Times yes nejo ngira ngo basohoye nini nejo ngira ngo basohoye inyandiko bavuga ko yicya yes bavuze ngo bebazaga ntabone buka title neza ariko bebazaga ngo ukuntu Trump administration ya Trump ngo ekunda ba dictator bo muri Afrika ngo Museveni dictator ozi cyane ngariko administration ya Trump iramushyigikiye emfashanyo ngo kandi ngo Museveni yica abantu abamupozinga ngo Museveni abo yemera opposition mu gihugu cye ariko none uyo mugabo wa New York
omugabo Oliya Salim ni inshuti magara ya Kagame. No kuvuga ngo Salim niwe oyo mugabo Salim Carlos niwe shareholder. Hari umwe ba shareholders. Ni shareholder, ni majority shareholder wo muri the New York Times. Ari umwe ba shareholders bayo. Ariko ni inshuti magara ya Kagame. Abantu babizi babikurikirana hafi baravuga bati uyo mugabo yabaye Kagame yatangiranye ubushuti n'uyo mugabo kuva kera, kubera uyo mugabo Carlos ni inshuti y'uriya Victor uriya bafashe ekebe wo mu Burusiya, yakoranaga n'imitwe y'ebyehebe myinshi yo muri South America, ezo groups zarwanaga mu z'amadruga n'ibiki byose, kandi yakoranaga na Kagame. Ubu arafunze hano. No mucuruzi w'embunda yacuruzaga embunda muri Congo, ibintu bimeze gutyo. None ni wa introduce Kagame kuri oyo Carlos. None wo iki kinyamakuru gikora sasa hivi kuri Museveni ni ugaragaza Museveni ko ari we dictator usigaye muri Afrika. Kandi ibi bintu nta kuntu iki kinyamakuru cyaba kibikora bitari ibintu biva Kigali. Yewe ibintu bishekeje cyane nuko ibintu bandike Kigali cyangwa bari batomu ndahiro bandika kuri social media zabo, accounts zabo, usanga ariyo bisohokeye mu kinyamakuru cy'Oliya Carlos. So urabona icyo kibazo. So hari ibintu byinshi none wo wakongeraho no kuntu bariya nini babica abantu muri Uganda, wakongeraho kuno batwika, ukongeraho ibintu byose byo kwica abayobozi bo muri Uganda. So Kagame Museveni yehanga kandi no kwica abaturage bagatanga imirambo buri munsi. Nta gihugu na kimwe gishobora kwihangana kurusha kuri level yawo Uganda yihanganiye u Rwanda ku buryo buri gihe bakuzanira, kandi na Museveni nawe akabakina neza. Buri gihe bazanye umurambo bikajyamba inyamakuru bagaceceka, bidatinze akongera bakica Uganda bakazana umurambo mu bwirasi bukomeye, ukabona batanga umurambo birata cyane kusayidi ya y'u Rwanda. Ukareba abantu biratanga kubera bazanye umurambo, n'ukuntu bafata umurambo ukagira ngo no bwa mbere babonye umurambo ukagira ngo bagiye batinya ko wabanduza, ibintu meze gute. Ubu bwirasi bwose bakaburi coding esi yose kabibona. So no kuvuga ngo Museveni yahaye Kagame igihe gihagize cyo kwigaragaza ku rwego mpuzamahanga ko ari we mugizi wa nabi. Museveni we agafata umwanya we avuga ateka abanze yigaragaze amenyekane, njyewe nzamukubita igifunsi nyine hegiye nzabishakira. Ni nabyo mpamvu ngira ngo turi kubona sasa hivi Museveni atangiye nanone kugira ngo agira none tugamira kwibuka ko ni igihe cy'amatora muri Uganda. Museveni anabizi ko natakanguka ngo afate Kagame uko nyine wenda na nkuko abarundi bamufashe, urabona abarundi bamuvugutiye umuti. Museveni ayibona ko niba tabikora sasa hivi, niba tatangira kuba hard kuri Kagame, ashobora kuzakoresha eshano mu matora yabo. So hari ezo factors zose ngewe nizo mbona bishobora kuba biexplica iyo letre ikomeye cyane, amabwiriza akomeye cyane adasanzwe habaye muri diplomacy, habaye muri politiki ya Uganda muri rusange cyangwa muri diplomacy kumwe hariko. Nuko mbibona. Ikintu kimwe waruvuze gishekeje kuri New York Times, Dr. Kambanda, ni nk'iyo nyandiko ivuga ngo Trump ngo akunda aba dictators, ari muri manda ya mbere imyaka 3 n'amezi, ukagira ngo aba dictators bavuga bagiyeho ku gihe cya Trump. Exactly. Ntabwo iyo nyandiko iri irrelevant.
yewe mu magambo nshobora kuvuga ushatse kuvuga ngo Trump ugakora na relationship n'aba dictators icyo gihe wumva ko koko propaganda zawe ziba ziri in the open, ziba zigaragara ko either wowe utangiye kwandika uyu munsi ni wowe ntabwo uzi igihe iyo connection ntayuzi y'aba dictators n'abayobozi ba Amerika cyangwa na Amerika. Niba udashobora kumenya urukundo Tony Blair, Bill Clinton na yewe na Obama for that matter, nubwo yagiye Ethiopia akavuga ijambo rikomeye cyane ku ba dictators, ariko in the end ni ku iherezo ntabwo kuvuga ngo perezida umaze imyaka uri muri manda ye ya mbere ugiye kubaza umuperezida umaze imyaka 20 n'indi ku butegetsi biteye isoni. Kandi atageze akora no muri leta. Trump ntabwo na hamwe yageze akora muri leta, ntabameze nk'abari ba Clinton bakoze imyaka engahe mirongo muri leta mbere yo kuba baba perezida. We n'imyaka ntabwo no bwa mbere akoze muri leta no aba perezida, so kamurega kuba aba dictator. So no kundene wenda umuntu yakwebaza ati ese amaherezo bishobora kuzagenda gute nyuma yeye leta tuvuze ibintu bishobora kuba ariyo mbarutso yeye leta. None uwo umuntu yakwebaza ati ese possibility bizagenda gute nyuma yeye barutso? Ni nacyo nashakaga ni nayo yari n'iki kibazo cyanjye cyakurikiraga, kuko urabona u Rwanda wowe naje dushobora kwemeranya ko muri iyo myitwarire yabo hari ibintu bakomeje kugaragara batajya bahinduka, bakomeje kugaragara nk'abantu b'ababuri n'igihe bari muri weak positions, igihe cyose no ku Burundi no kuri Tanzania no kuri Uganda, igihe cyose bari muri n'igihe bafite intege nke ari abanyantege nke bakunze kwigaragaza nk'ababuri mu magambo, bakavuga ibintu yenda hari bafite izindi nzira bakemura. Ariko noneho iyo bigeze kuri Uganda usanga Kagame we ari threatened. Ye ku rundi ruhande ntekereza ko ubwoba afite cyane kuri Uganda nuko bamuzi neza cyane, baramuzi, nibo bamureze ku buryo iyo bigeze kuri Uganda ubona nkaho ashaka gukora ibintu bitandukanye. Ngiye nkibaza rero, kandi nawe nibyo ari muvuga, ni nacyo ikintu cyenda twasorezaho irisesengura ryo kuri kiriya kibazo. Rwanda jewe ndiho ndibaza nkurikije hari rwandiko navuze nabonye ziriya article basohoye ejo zisa nkaho zitanguranwa na ruriya rwandiko, ubona batangiye kwishyira hejuru, ubona ko harimo ikintu cya panic muri bo, ariko reaction yabo buri gihe ntiyigeze iba nzima ku bintu bya diplomasi, niba kutayimenya cyangwa se niba ari iyihe mpamvu ubwo buburi bwabo sinzi aho buturuka. None rero ubu urwandiko rwa Perezida Museveni cyangwa se biro ye ruri clear, rurasobanutse cyane, nta kintu bahishe. Buri muntu wese n'utazi ibintu bya diplomasi n'udasobanukiwe n'iyo soft and hard diplomacy nawe ashobora gusoma ibyanditse muri rwandiko akabyumva. Nta kintu kimesa ni yasize BSM adasobanuriye Abagande, noneho ashyira n'inzego ze standby. Iza message yahawe abasirikare niyo batatubwiye. Nkibaza ko u Rwanda mu rugo twabonye cyangwa ibyo twabonye mbere, hari ibintu bashobora gutangira gutekereza kuri reaction yabyo. Ariko reba nawe Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga ushinzwe ubwo cyangwa se wungirije Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga ariko ushinzwe Afurika y'Iburasirazuba, East African Community, Nshuti Manase, uzi nawe ko ari hanyuma ya Nkunduhungirehe. Ndagira ngo kuri icyo kintu kuko byanze bikunze Minisiteri ndabizi ejo turashobora kubyuka leta y'u Rwanda nayo ifite icyo yavuze kubera ko byagiye hanze. Wowe uratekereza haba kuri Kagame haba Minisitiri bashize hariya kubera asa nkaho bashakaga replacement ya Nduhungire, uribaza ko ikibazo kiri bari bushobora kukigarura mu nzira cyangwa barakigira worse, baragishyira hanyuma yaho cyari kiri?
igisubizo yewe ikintu Museveni yarabivuze kera. Museveni bamubaze kera bigitangira ati ariko amaherezo bizagenda gute. Yakoze analogy y'amavunja na akavuga ati yo uri gukuramo amavunja guhandura guhandura amavunja ngo ntabwo kata ikirenge cyose ntabwo gikata ugenda uranduramo gatoya utangira ku ruhande noneho ugasanga amaherezo n'ahavaga turiya tuvunja twagenda turya ku ruhande nawo ziba zishize nyine uko ugenda urandura nako gikira bityo ugakiza ikirenge ariko amavunja yose ukaba yakuyemo. Museveni yarabikoze. Turi kureba noneho possible reactions kubera ko turabizi ko Kagame yeshazi no musazi arasara mu magambo no mu bugizi bwa nabi. Ariko se Kagame aracyafite ubushobozi bwinshi bwo kugira nabi muri Uganda? Njewe mbona Museveni ibintu yabivuze nawe amaze kwezera ko amavunja yose atangiye asigayemo yavunja rimwe litera libyara utundi ariko Kagame kubera ko yakoze ukuntu yanduye amavunja muri Uganda bamaneko ba Kagame cyangwa umuntu wese bafite woza information ko akorera Kagame abo batafashe ngo babasubizeyo barafunze. Kandi banatanze n'ukuntu babafashe n'ukuntu bagendaga babafata batanze message no kubantu Kagame yakwebeshaho gukoresha. Ubu sasa hivi muri Kampala no muri Uganda muri rusange ikintu cyitwa gukorana na leta y'u Rwanda baragitinya kimeze nk'urupfu nk'iyano cy'urupfu. Sasa awo Kagame awo Museveni ngira ngo yabanje kubanza kwezera iki kibazo. Kandi urabona nejo bundi Museveni uko yahinduye ubuyobozi bw'ingabo ze yo ukoza analize neza abantu benshi yashize mu myanya ehuye n'ikibazo cy'u Rwanda bose bazirana na Kagame. Ntabwo ndi buvuga amazina ariko yakoze ejo bundi abashashe yazaniyemo abahuriye abafite aho bahuriye n'ikibazo cyo kurwanya Kagame cyangwa kurwanya umuntu wese wabatera uturuse hanze. Urabona ko wagira ngo Museveni criteria ya mbere yashizeho ni SK uyo muntu akorana ari sympathetic kuri Kagame. Neba ne noya okay reka tumuza neba ni yego ku ruhande. So aho ahantu tuwarebe nawo tubanze tuwige SK Museveni kuvuga biriye bintu ashobora kuba amaze kwezera ko ndani ya mkontrolinze muri Uganda. None tukanareba aho Kagame atangiriye ibibazo na Museveni yafunze umupaka. None ngo agafungura Southern Corridor gukorana kunyuza ibicuruzwa muri Tanzania. Bwana Jean Paul ntabwo nshigikanya ko Museveni agiye gukorana n'Amagufuli bafungire Kagame. Kandi gufungira Kagame ntawo bitwara igihe. Bwana Jean Paul Kagame mu Rwanda ntabo bafite depot ya essence erenza ukwezi n'igiki. Ntawo bayifite. Ntawo essence bafite muri za depot zabo ntabeshobora kubarenza ukwezi n'igiki. No kuvuga ngo Museveni yakinye
na Magufuli kandi urabizi ibibazo Kagame aziranye na Tanzania na Uganda no Burundi akanongeraho no Rwanda bamukomantize bamufatanye na Kagame nini bamusikwizinga ugasanga nyuma y'amezi yo kwezi kumwe ikigali nta na essence yahagera kandi ibi birashoboka ikintu njyewe nkeka ko bazamufatiraho cya mbere ni essence cyangwa se bashobora kubikora kubera Magufuli nawe ne Museveni bafite ukuntu bakora bashobora kumujyana gradually bakagenda batinza ibintu bijya mu Rwanda warabibonye deja byaratangiye by the way wabonye ejo bundi bambaje akavuga ngo urabona n'ibihugu bibiriya ngo yogiye muri Tanzania cyangwa Uganda kwanyuze ibintu byacu ngo urabona niyo bafate ijambo rya nyuma ntabo bakora ibintu uko tubyifuza yarabivuze no kuvuga ngo ibyo turi kuvuga bashobora kuba bamukina wanasanga byaratangiye deja Kagame bashobora kuzamufatira kuri essence imbere na mbere $1 yamaze kugera ku 1,000 $1 yageze ku 1,000 mu Rwanda bamukubite kuri essence urebe ukuntu ikintu gisandara iyo ni possibility hari iyindi possibility hari amakuru mfite nuko Uganda yari yarifashe Museveni yari yarifashe kwakira abasirikare ba Kagame amakuru mfite nuko hari abasirikare bakuru ba Kagame bashaka gunja Uganda Museveni yabwiyenze gati oya nta bashobora kuza hano bagume hariya iwabo cyangwa bagiye ahandi ku buryo sasa hivi Museveni yaramusafunguye akabwira inzego za Uganda ati mubakire muzabona Kagame azandika amateka abasirikare bamuhuze hatari n'intambara bijye mu mateka kandi iki kintu kirashoboka n'ubu sasa hivi ari kurwana gushyira abasirikare ku mipaka ariko Jean Paul bamusikwizinze kuriya n'abo basirikare ashyira ku mupaka bazahita bigira Uganda tushobora mu mateka y'isi kuzabona bwa mbere abasirikare bahunga ari benshi bahunga igisirikare mu gihe kitari intambara iziguye intambara ifunguye Museveni naregeza mu gatoya akemera inzego ati noneho mubemere ndabazi njyewe ndabizi nabondi buvuga amazina y'abasirikare bakuru deja bateretaga bashaka akayira hariya Uganda ariko Museveni akababwira inzego ati oya hapana mwawaje nuko yababwiye sasa Museveni nababwiye ati mfungure bazi ya azamuteza urubwa rwatari kandi Kagame no kususpectinga gusa ko kubera ko Kagame ashobora kuba yarabimenye ko Museveni yabangiye kujyayo Kagame na suspectinga ko Museveni agiye kubafungurira akayira abasirikare be ashobora kushaka kuzabicya bose mbere yo kubajya Uganda aho ni uhazava umusirikare uzavuga ati kama mbaya enough is enough reka ngutwike nawe Kagame nako bazamutwika nako bashobora kuzamurasa Kagame pression Museveni ashobora kumushyiraho afatanyije na Tanzania deja no Burundi of course burahari ishobora kuzaba imbarutso yoko abasirikare ba Kagame havamo umwe akavuga ati kama mbaya ndakupyatuye tu bamupyature hejuru of course ya economy izaba emaze guswanyagurika iyo yaraswanyagurise deja mu bihe biri mu minsi mikeya muzabona $1 zagera ku 500 ibyo nta gushigikanya iri kumanuka byatari ku buryo so iyo possibility nayo irahari yoko Museveni arafungura mu gatoya akemera ziriye nzego ze ati mubemere baze boom ikindi Museveni ashobora no gukora
ekindi eriya Rwanda Air yajyanaga abanyarwanda bali muri kirasi yo hejuru bagakora ibyo bakora bagashopinga muri za Uganda bakazana ibyo bashaka bamwe bakabigura bakabishyira ku modoka ikabijyana hasi ku muhanda bikingira Kigali nyine amafamili yabo na business zabo zikagenda zikomeza. Ebyo byose Kagame Museveni ashobora kuzabifunga, ashobora no kuzamufungira Rwanda Air akayifunga boom ate kubera ingamba za COVID ntabo muruzuze ibyangombwa byose byo kuzana indege zanyu bamufungira. So hari ibintu byinshi Museveni ashobora gukorera Kagame kandi Kagame we adafite ubushobozi bwo gukorera Uganda ku buryo Museveni ntabakeneye gukorera intambara na Kagame. Ntawe bisho ntabyakeneye. Museveni ntabakeneye kubwira igisirikare cyangwa mugende mukubite Kagame. Kagame wa Museveni we icyo yakora no gushira kirenge kuri gas ibisigaye bikikora. Ariko ikibazo kuri Uganda na kuri iyo comparison cyangwa igihe kigereranyo bakoraga urabona Museveni we yubaha abaturage ba Uganda nubwo ntacyo bakeneye ku banyarwanda ariko agira n'icyo kintu cy'uko avuga ati yes nakora ibyo bintu byo kushaka gusa ngo nukwerekana imbaraga u Rwanda nubwo rwaba rupfa inzara bamereye nabi nabagiye gushaka ibishyimbo barabarasa bajya ibyo byo ntanabitekereza. Museveni ashobora no gutinya na za criticism zishobora kuva no muri parliament cyangwa se mu nteko nshinga amategeko mu Rwanda cyane cyane ko ari no mu matora muri iki mu Rwanda ibyo ntibibaho. Abo we niwe wenyine arabyuka arakarota agakora ibintu ntawe uzabimubaza uretse kumukomera amashyi. Sinzi niba iyo kuri Kagame we niyo speed afite mu guhemukira abanyarwanda azi neza ko nta ngaruka nta accountability. Museveni ubona ko igihugu cyaracyubaha azi ibyo arimo gukora nk'umunyapolitike ibindi byose ashatse kurekura Kagame ibimenyetso byaruzuye nabyo yamurekura kandi koko akagenda nk'uri nk'agatenesi bahiritse kuyona ku musozi. Yes, ebyo byo no kuriko Kagame we no musazi nyine egihugu ne shetani yateje cyamunara egihugu cyo Rwanda akakigura. Shetani yateje cyamunara none shetani ikakigura igihugu. Shetani Kagame yateje cyamunara igihugu cyo Rwanda none shetani ikakigura ikakigukana. Shetani Kagame Rwanda ni Kagame nyine yararuguze yararufite nobo yakwikiye icya abantu abo bamuha amashi kubera ko nabo batinya ko yabatema. Yes, ibyo ariko bwana Jean Paul nanone obusazi bwa Kagame nabo bugeze kuri bwagunzo urukuta. N'obusazi nabo bugira bukagonga urukuta rwa rundi yavugaga. Eske obo busazi bwe azabushira mu bikorwa na Ange Kagame we cyangwa n'uriyo n'abahungu be? Obugizi bwa nabi yakorera Uganda cyangwa yakora mu karere bumusaba kuba afite abantu bashobora kugenda bakabikora bakagaruka. Ariko ni bangaye bashobora kugenda kugira nabi Uganda bakongera bagasubira mu Rwanda? Tuvuge Museveni atabafasha. So no mu Rwanda nabyo bizagenda gutyo. Ikintu kiri interest cyane kuri Kagame nuko hari ikintu gishasha muri dictatorship ya Kagame. Abandi ba dictator baba bafite constituency. Ugasanga dictator runaka constituency ye nawo obwoko avukamo buramusigiye mwagazeho ntacyo butakora kugira ngo akomeze ayobore kubera ko bubona inyungu zikomeye muri dictatorship y'uwo mugabo. Cyangwa se rikabe dini rye rya dictator akaba ariyo rimwefunzeho rimugumiza mu butegetsi cyangwa se bikaba
ebihugu bifite amakirani akomeye eyo kira ye ekabe mufashe Kagame wene umudictator utagira constituency nemwe no tukibaza eske eyo obo bugizi bwa nabi tumubonana ntabo bushobora kuzagera igihe akaba atagishoboye no kubukora akabyifuza ariko ntashoboye no kubikorera abanyarwanda Mwana Jean Paul hari omungu wa Idi Amin yanditse ikintu kiri interesa cyane oli omungu wa Idi Amin ndo njango no mudepite sasa cyangwa ni minister cyengirango ni minister cyangwa no mudepite muri Uganda yanditse igitabo cye naragisomye ajyandikire barua yakise barua yandikiye papa we muri iki gitabo yaravuze ngo njyewe twese twari tuzi ko papa ari umuntu ukomeye cyane nta kintu ashobora gutegeka ngo ntango ukacyanga kugikora natwe mu rugo yatufataga nk'abasirikare abasirikare bose batitiraga imbere ya papa nta musirikare papa atashoboraga kukubita cyangwa akamubwira ati fukama agapfukama akamusaba imbabazi afukamye buri musirikare wese kandi aba basirikare ba Amin twese twabatinyaga nari Uganda kiriya gihe nari ndi mukuru abasirikare ba Amin nta muntu utabatinyaga ariko Mungu wa Amin yaravuga ngo twarize mu rugo tukamenya ko birangiye umunsi papa yatumizaga abajenerali be akaba babandi batiraga imbere ye babandi yabwiraga gupfukama bagapfukama yabatumije mu nama bakingira mu rugo buri umwe aza abimbye akurura inkweto none bageze imbere Amin kwa kundi ngo ntabwo yavugaga menshi yayitaga abategeka ngo yabategetse kugenda kurwana intambara omwe kuwundi akagenda amubwira ati fata abana bawe bagende barwane undi nawe ati fata abana bawe bagende barwane nuriya nawe ati fata abawe bagende barwane ntabo turi burwane izi ntambara zawe umuhungu yaravuze ati icyo kintu ntabonza cyebagirwa mu buzima bwanjye kubera ko papa yari afite akamenyero ko kunjyana mu nama ze zose antegura kuba umuyobozi inama zose nazibonaga mbere yuko bamwivumburaho umunsi bamwivumbuyeho imbere yanjye narebaje ati mana yanjye abo ni ba bantu ni nako nabwiye papa ati papa byarangiye Amin nta muntu n'umwe yakubise urushiki uriyo munsi Amin yifashe kwitama gutya ku mutwe akavuga ati ntabwo yari azi ebigiye gukurikira yakurikiyeho nuko yahunze akagenda paka ageze Saudi Arabia sasa n'uyo Kagame tuvuga ngo abaturage yazabamara ibi bintu ari gukora mu karere no kuntu bagenda bamuzunguruka nyine bamuryamira amajanja abazagira amahirwe bakamubona agenda ashobora kuzagenda muri iriya style ya Amin bariya bakabarebe muvuganga abantu bavuga ngo bumvira Kagame abo bose abasirikare badani munyuza muvuga ngo bumvira Kagame bazagera aho bamubwira ati genda jyana umukoba wawe mugende murwane so njyewe nuko mbibona ariko tushobora kuzagira amahirwe tukabibona kandi bikaba vuba tushobora kuzabibona ubu nyine tuzabivuga nyuma abantu bazabivuga bavuga bati ibyo mwavugaga ari byo cyangwa atari byo ariko hari possibility yuko nabyo bishobora kuzamurangira kuriya neze ngufu n'uwo bugizi bwa nabi tumuvugaho bikarangira yafunze kwa kundi imbwa ifunga umurizo ekagenda ikiyisha mu cyobo uko Gaddafi nawe yagiye akiyisha mu cyobo Gaddafi ntabo yapfiriye kuri battleground atanga amabwiriza yapfuye byabindi bavuga ngo yo amagara ateye hejuru buyomwe asamaye
Kagame bitazarutungure. Kagame bamuvanye mu mwobo, aya mahane ye tumuziho, hakavayo atitira hasaba ati mumbabarire, ntimunyike, munjyane mu rukiko mburane byibura, cyangwa mugende mu mfunge. Ibintu byose birashoboka, ariko ni nawo biganisha, niyo logical sequence. ndagira ngo ntabwo twabivuga ukundi, ni ukubitega amaso, kandi uko bigaragara nk'uko bivuga uti niyo logical sequence. Ibyo tutabonye n'ibyo uvuze bitaraba, ibindi byose twarabibonye. Imyitwarire ya Idi Amin, ukuntu kera yari yibajije ko afite ingabo ari igihangange, ariko no kumubona ari humiliated mu bice, muri za apartment buildings, mu bice uko mu buhungiro. Ntabwo ari we wenyine, hari uwa Idi Amin, hari Gaddafi, hari n'abandi. Bose bagiye bagaragara ko bari bihangange. None rero ikibazo gusa nuko Kagame nta somo yakuyemo, ariko uko bigaragara iriya diplomatic development, cyangwa se buriya uburyo ubanye n'amahanga cyangwa se ubanye ibihugu byombi uko birimo kugenda biza, na Kagame ko nabivuze asa naho ashyiraho abashinzwe diplomasi ashingiye ku bantu bashobora kwifata mu gahanga. Nabyo ni ibikwereka ko nabwo kuko biriho bigenda bigira udubi, kandi koko igisigaye niyo izo predictions zuvuga n'ibyo dusigaje kureba. Kandi koko igihe si kera, ntabwo ari kera, kuko ntabwo ibimenyetso birimo biragenda byigaragaza. Reka rero mfata akanya ngushimire Dr. Kambanda kuba wongeye kubona akanya ukaza ku munota wa nyuma. Ntabwo ari uwa nyuma, ariko ntabwo ari ibintu twatumaze igihe dutegura, ariko n'inkuru twashaka ko udusesengurira ntabwo nayo yari imaze igihe. Kandi tukwifurize gukomeza kugira ibihe byiza, noneho tunagusaba kugira ngo ubwo nk'uko wabisezeranye gitangira, abanyarwanda baba bashaka kumva isesengura ryawe, kandi koko nanjye ubwanjye ndakumva nkumva ko bivuga nk'umwarimu koko. Benshi bibafasha gusobanukirwa iyo ugiye muri izo detaye zimwe na zimwe, bagashobora guhishurirwa n'ibyo bitagaragariye mu nyandiko ngufi y'ipaji imwe nk'iyo zo tuba twabonye. Nkaba rero nifuza ko ubutaha ibi tuvuze bishobora kuzabaho cyangwa bigafata indi sura, tuzifuza ko wazagaruka ukagira icyo bivugaho, kandi nizera ko atari kera cyane. Murakoze cyane. Wakoze. Arakoze rero Kambanda. Ubwo ni aho ubutaha twongeye kumutumira, mube muryoherwa n'aka karirimbo. David watwandikiye i Kigali, ntabwo ari ubwa mbere mumwumvise. Reka rero twumve naho ubutumwa yageneye abasirikari. Banyarwandakazi, ingabo z'u Rwanda, nkeragutabara, inkotanyi z'ikubitiro,
reka twibuke intwari zitangiye u Rwanda zikarupfira tubunamire. Late Fred Gisa Rwigema, late Bayingana, late Bunyenyezi, late Adamu Waswa, late Sambya Ruhanga, late Kayitare Intare Batinya, late Gashumba, late Ngumba Ingwe, late Bagire, late Ndugute, late Kareba, late Ngoga, late Ruzindana, late Rutayisire, late Dana Gapfizi, late Karegeya, late Tega. Aba bose bazize inkoramaraso Kagame, ni nayo mpamvu batibukwa cyangwa ngo bavugwe. Abanyarwanda baca umugani ngo akamasa kazamara inka kazivukamo, uhishira umurozi akakumaraho abana, wanga guha igihugu amaraso maze imbwa zikayanywera ubusa. Ubu ni ubutumwa ku ngabo z'u Rwanda, cyane cyane izahoze zitwa Inkotanyi RPA, aho ziri hose, yaba mu gihugu imbere cyangwa inyuma yacyo. Aya ni amateka yanyu kandi ubu butumwa mu bwanyu. Birababaje kandi biteye agahinda pe kubona twaravunikiye ikintu tukakitangira hamwe n'abanyarwanda bose aho bari hose, twarangiza umuntu akabyiyitirira. Oya, ntagarukire kubyiyitirira gusa, ahubwo agahindura n'intego zacu nziza twari dufite. Twahagurukanye, ese muribuka ingingo 8 za RPF? Reka mbibutseho gato zimwe muri zo. Ubumwe, unity. None namwe mu ndebe ishyano, dore ikinyuranyo: umwiryane, kugambanirana, mu nyangire, kubesherana, inda nini, kwikubira ngo ubumwe. Ubumwe kise? Demokarasi yabaye iterabwoba, ceceka, demayi, ribu, ugize icyo avuga ngo uwo ni umwanzi w'igihugu, inyangarwanda, interahamwe, ikigarasha, arapfobya jenoside, iterabwoba, guhimba ibinyoma, ubwicanyi. Niyo demokarasi ya Kagame. Ese ngabo z'u Rwanda, ibyo nibyo twarwaniye koko? Ingingo ya 3 yitwaga ruswa n'ikene wabo. Ya ninde utazi ko mu Rwanda batanga ikizami cy'akazi biyirurutsa bazi nyirako? Ninde wakemurirwa ikibazo adatanga akayabo mu Gaciro Development Fund? Ninde wabona akazi atazwi muri FPR? Indi ngo gucyura impunzi, ahubwo iyo bavuga ngo gutera ubuhunzi no guhiga abanyarwanda ndetse no kubabuza amahwema mo aho bahungiye. Ntabwo nakwirirwa nzirondora zose, ariko mwese murabizi neza ko nta n'imwe yashyizwe mu bikorwa. Yemwe ngabo z'u Rwanda, ubu babasibe pe, basibye intego n'umugambi twahagurukanye, basibanganyije amateka y'abarwanyi bose b'intwari babohoje igihugu. Amateka yose atangirira kuri Kagame akarangirira kuri we. Uwo ni wo umurimo Kabarebe yirirwa akora: gusebanya, kwamamaza Kagame, kwirirwa avuga amateka y'ibinyoma nkaho tutabizi. Tuzamunyomoza, byose turabizi. Ubu se Kagame uvuga ko yabohoye abanyarwanda
niwe wari senide, none se niwe wari kuri jari, ninde se wari kuri rebero? Ni Kagame se waciye Rwamagana? None se Birenga cya Semakamba, Nyamata naho ni Kagame wagiyeyo, Gitarama, Ruhengeri, Gisenyi n'ahandi hose? Kubera iki abaharwanye batavugwa, maze hakavugwa Kagame wari ku Murindi Byumba ku mupaka? Ariko umuntu aba mubi hose akabura uruhengekero. Umunyeshyari ntashaka ko hari undi uvugwa, umwicanyi nta rindi jambo rimubamo atari ukwica, inda nini, igisambo, anyunyuza abaturage imisoro itabarika, akikubira ubucuruzi bwose bw'igihugu, yarangiza akambura abantu ibyabo, abanze akabica. Ba Rwigara Senapolo, ba Makuza Rwanda Fomu n'abandi benshi, ngo turashaka imigabane mu ruganda rwawe, mu kigo cy'ishuri ryawe, muri kaminuza yawe. Muzabaze ba Rwigamba, muzabaze Pierre Damien Umuremyi icyo azira. Ariko yarangiza agakurikirana abo babiruhiye, ndavuga abasirikare, akabambura n'utwo bari bifitiye. Ariko mwabaye iki? Ko mwahoze muri intwari, mwararozwe. Harya ubwo ngo mu gutinya Demayi yarahanuye Magayane ati, rwabujindiri rurya ntiruhage, rurya karibwa n'akataribwa, ingoma izarangwa n'ubwoba, ingoma ivuga abana. None dore RPA y'umwimerere yigishweyo, bazanye utwana tutazi iyo biva n'iyo bijya, maze bakababwira amateka atangirira kuri Kagame kandi akarangirira kuri Kagame. RPF nyayo kwaheri. Ibi nzabivugaho ubutaha. Hasigaye Bamporiki n'Abagatabazi bazi gukubita inkoro hasi, maze bagahapfa bigatinda. Reka mbabwire amateka ya RPA atari RDF. RPA ishyamba ari nayo yabohoje igihugu. Ni bande? Ndaje mbababwire. Nubwo wagira ngo barashize, ntibarashira. Nubwo Kagame abagerereye, abandi baraho badashobora kumvikana. Ariko rero aho muri hose muyikubite agashyi. Burya ubugabo butagaruka bubyara ububwa. None se imbaraga mwakoresheje zagiye? Arufa yarashize yose, ndavuga iya Kaka. Bravo yarashize yose, ndavuga iya Dodo. Chare yarashize yose, ndavuga iya Muzehe Gashumba na Leti Kareba. 7C yarashize yose, ndavuga iya Leti Bagire. 101 yarashize yose, ndavuga iya Leti Kayitare na Muhire. 21st yarashize yose, ndavuga iya Mustu na Nzaramba. 59 yarashize yose, ndavuga iya Leti Ngoga na Nyamurangwa. 157 yarashize yose, ndavuga iya Ibingira Fred. Sadi yarashize yose, ndavuga iya Kayonga Charles. Ntihazagire ubashuka. Aba bagabo nibo bahaze amagara yabo batabara abanyarwanda. Kagame ari ku Murindi amaze kurekura. Ariko rero reka mbasabe mukanguke, mwongere mwitange rwose, murengere abana banyu, ababyeyi banyu, ndetse n'abanyarwanda rusange.
bitabaye ibyo dore azabamara urusorongo musige ubusa. Kandi rero nugira n'icyo usiga uzamusigira ubusa, kuko mwese ntawavuga ngo hari icyo afite mu Rwanda rwa Kagame. Murabizi neza ukuntu abahinduka maze akabambura utwanyu twose, ariko rwose munyemerere imbabazi. Ba bantu bitwaga members of high command bagiye, ko numva Kagame wenyine. Reka mbababwire, abatabazi n'abana bato bari muri RDF bahora babeshya amateka apfuye. Dore n'aba ngaba: Kagame, Ndugute, Kaka, Dodo, Gashumba, Kiza Wirex, Kayumba, Dr. Karemera, Mugambaje, Rizinde, Biseruka, Mustu, Kayitare, Ngoga, Muhire n'Abagire. Aba bagabo nibo bakabaye bari mu mateka n'abari babungirije, ndetse na ba bandi twabanje kwibuka Kagame yahitanye, cyane cyane intwari yacu yafashe iya mbere, Gisa Fred Rwigema, uwo Uganda ihora yibukana bugingo n'ubu. Ariko mu Rwanda umuvuze uwamuzira. Iby'iwacu ni agahomamunwa. Reka ndekeraho, tuzongera ubutaha. Yari inshuti yanyu Ruzigamanzi David, Inkeragutabara i Karongi. Murakoze, murakarama. Kabona ari kamara, ninde wakwirengagiza abo bangana, ninde ubona amahari ari inzira nyayo. Dufata n'urunana tutizanye intege, abagiye inama Imana irabasanga. Dufata n'urunana bizaba umurage, abacuruza amoko bayaburira isoko. Urunana rungano, urunana abato mu muco karande tubegere hamwe, abashaka intambara barindira ubusa. Urunana rungano, urunana runo, urya n'igiti kimwe n'ikindi cy'ishyamba. Urunana rungano, urunana runo, urya n'igiti kimwe n'ikindi cy'ishyamba.
yandika amateka azira